ufite abana b'abakobwa uwo umwana w'umukobwa ufite imyaka 20 wawe wamucunga mu isakoshi ukaza gusangamo agakingirizo wabikoraho iki usibye no kugasangamo ndamutse ndishura ko ibyo bintu abikora nanagashyira amahubwo nakamushyiriramo nkamubwandi mwana wanje oge magazi amazi si ayandi ahubwo icyamba bazuze cyari cyo nkamushyiriyemo ntagakoreshe nicyo cyaba ikibazo hari ikibazo mu Rwanda gihari cinda zitateguye cyangwa sinda z'abakobwa bakiri batoya mu bihugu hari umuntu twakora ikiganiro n'umugore bivugaho Kenya yatangiye ikintu bita sex education gusobanurira abana bagasobanukirwa ibijyanye n'imibonano mpuzabitsina natanze urugero kandi kamwe nabonye muri Kenya hasobanura umukobwa yuko umuhungu ntazagushuke ngo kugira ngo atagutera inda wowe urajya hejuru niba utabisobanurira ukamenya icyo imibonano mpuzabitsina bisobanuye ukabisobanukirwa uko biba byagenze uri umwana w'umukobwa uzabimenya yuko umuhungu nagushuka ngo we ngwino humura ngwino humura ujya hejuru ntabwo ngutera inda icyo gihe abe yabisobanukiwe so uravuga iki kubijyanye no kuba abana barindwa kumenya ibijyanye ni imibonano mpuzabitsina hakaba bashobora kubikora ahubwo batanasobanukiwe ibyo ari byo nyine ntabwo ari sinzi na no muri Afurika ndose ariko bimeze ariko mu Rwanda dufite ikibazo cy'uko sex education yagiye idakorwa nyine ku mpamvu zitandukanye ntazi njye izo arizo cyangwa se wa muntu kwa kuntu nyine twakomeje gukoronizwa ariko tutabizi ko dukoronijwe tuzi ngo dufite ubwigenge kuva 62 kumba ubukoroni buhari behind the scene ni kwa nyenja mbyita ugasanga sex education nta mbaraga nyinshi shirwamo rero kuba uyu munsi ushaka kuvuga ngo kwigisha umwana ibijyanye n'ibijyanye n'imyororokere ye ariko agahitaza undagaturuka ku Rwanda akavuga ati ibyo bintu mwigisha abana ni ibiki ibyo bintu ni ibiki mwega mubigisha kwifata se tu mwabwira abakizwe Kristo yarababambiwe nta bindi ndabyibuka neza ari igihe nari mfite umwana najyaga mbwira uwo muri famiye ambwira nti nyamuneka ibyo bintu urimo ntago ari byo nyina akambwira ati wandekeye umwana ko ari kumwe na Bikira Mariya wandekeye umwana genda umara urwawe genda umara urwuriho kwa yarakavuga ati nawe ibibazo byaramurenze ukaje kugira ibyo bintu nyine ujya wumva bavuga ariko se ngo umuntu ngo ajye inama zo kubaka ingongo kandi nawe ngo atarwubatse si byo undi akaza ati ariko se uyu mubyari iwabo ubundi aza kugira inama abandi ababuza kubyarira genda ava aho ngaho umwana wanjye ari kumwe na Yesu umwana wanjye ari muri Yesu si byo rero hari uko kuntu uvuze muri Kenya bikorwa ni hahandi nyine usanga bavuga bati turaha abana uburere mu bijyanye n'imyororokere sibyo babimenye babisobanukirwe bamenye ngo bigenda bita umuntu atwarinda byagenze gute ariko ugasanga haraza undi ufata ibyemezo nawe kandi mu buryo utabasha guhita umuvuguruza cyane cyane ko abafite n'imbaraga akazana agafata ibyemezo bihabanye n'ibyo leta yafasha leta nk'ubuyobozi twatoye leta nk'ubutegetsi butureberera leta nk'abatureberera nyine b'abayobozi bacu bo hejuru ibitekerezo bahaye abantu umurongo bashaka kujyanamo ibintu wo kuboneza urubyaro wo guha abantu bijyanye no kubona ubwo bumenyi bigahita bitangira kuzitirwa n'inyigisho z'idini inyigisho z'idini zo zikaza zimeze nkaho kimwe kiraho ikindi kiraho bimeze nk'ibipezanye bimeze nk'ibirimo kurwana birangira biterera birangira babagenerwa bikorwa barimo gufatirwa ibyemezo bitari mu nyungu zabo urumva ukuntu bimeze nguvuga ngo njyewe ubundi urebye inyigisho z'amadini ziramutse zibasha kubahirizwa n'abazihabwa koko bakazumva bakazubahiriza ntako byaba bisa ariko nanone ikibazo kiza kuri ba bantu batari mu idini ariko nanone barishyizemo kuguru kumwe ukundi kuguru kuri hirya yarangiza akavuga ati hoya sinaboneza urubyaro kuboneza urubyaro ni icyaha
sinakoresha agakingirizo none se ubuze ngo batabirimo aho ntago turi bwemeramo niba tubona inkuru z'abapasiteri babyaye ahantu hatandukanye ari mu pasiteri yabwirije abantu ko mbese uburyo yagiye yababwirije abakristo be nibyo yagiye gukora biratandukanye bivuga rero ngo ntago ikibazo naba nabatamo mu madini kandi abo madini nabo barabikora burewe mu madini iyo babikoze nyine biba ari ikindi kintu sibyo ya abo mu madini uburyo twabidefinisa cyangwa se uburyo twabisobanura ni ukubisobanura mu buryo bw'uko nyine baba bafite ukuntu bafite ibyo biyemeje ariko bikabananira noneho hari undi ushaka kugendera kuri bya bindi babandi biyemeje ariko wataranabyiyemeje wabyiyemeje bikamunanira bifite inzira yabyo dufite n'ukuntu tuzabyita uri kubigenderaho kubera ko yabyumvise gusa ntukagendana agakingirizo ntugakoresha agakingirizo agakingirizo karamutse gashyizwe ku mashuri bwaba ari ukorora ibyaha ubundi ntibabikora ubundi 2017 by'abatwaye inda muri 2010 ngira ngo n'umunani 2017 by'abangavu batwaye inda mu mwaka umwe 2018 ngira ngo n'atari 2017 sibyo abo bana ntabwo nta hari udukingirizo twabaga ku mashuri ngo babe barigishijwe cyangwa se barashowe mu butsambanyi ko bavuga ababyanga baravuga ngo mwishyirayo udukingirizo mwe gushora abantu mu busambanyi kandi deja barabukora babukora babushowemo nandi bivuze ngo se wewe wemera nabonye nabyo hari byarakuriye debandende wemera ko ufite abana b'abakobwa ubonye umwana w'umukobwa ufite imyaka 20 wawe wamucunga mu isakoshi ukaza gusangamo agakingirizo wabikoraho iki usibye no kugasangamo ndamutse ndishura ko ibyo bintu abikora nanagashyiramo ahubwo nakamushyiriramo nkamubwandi mwana wanjye oge magazi amazi si yayandi uzi impamvu nagashyiramo ahubwo icyamba bazuze icyo ari cyo nkamushyiriyemo ntagakoreshe nicyo cyaba ikibazo sibyo ariko urambwira njyewe nari ngiye kukubwira ni ukuvuga ngo dufatira abantu ibyemezo bitari mu nyungu zabo uzi icyo bibyara bibyara noneho ko havuka ibibazo noneho urumva birenze bya mindi twevitaga mbere utangiye kurwanya agakingirizo utangiye kurwanya kuboneza urubyaro ariko birarangira wa muntu wabwiye ngo yiboneze urubyaro si umubiri we wabwiye ngo yifata agakingirizo si umubiri we si icyemezo cye atwaye inda noneho utangiye gutanga ibitekerezo ese zikurwemo ese ntizikurwemo ese aba bana bavuke ese babareke bavuke babahe imiryango yababuze ibyo ni ibiki si bigaruka ari rya dini ntibigaruka ari rya dini n'ubundi riri kongera kuvuga oya gukuramo inda ni icyaha kandi niwe waje uvuga ngo bikoreshe agakingirizo noneho shyira muri komantere utubwire ari ugutwara agakingirizo cyangwa se ibyo bintu bikaba byakubaho azi umuntu kuko umuntu ni umuntu nyine sibyo anytime umubiri uba ubikeneye niba umubiri wawe utabikeneye unyihanganire ariko njye nzi ko umubiri w'umuntu ukiri muto uri active abikenera sibyo umaze kumubwira uti oya mwana wanjye rwose ku ishuri ntihaza agakingirizo bazaba gushoye mu busambanyi kandi wumve ino korona noneho ibyo iri gusiga sibyo ubu barakubwira ko niba amashuri atangiye hari abazaba batagishoboye kujya ngo amashuri kuko batwaye inda iyo bigishwa gukoresha agakingirizo izo nda ese utekereza ko aho badatwara izo nda nyinshi aho badakenera kuzikuramo nyinshi nuko ibyo bintu bidakorwa hari igihugu nagiyemo umwana w'imyaka 15 w'umukobwa yemererwa kujya gusura umusore bakundana akaba yararayo ababyeyi be babizi kandi nigiye gukiri siripepere cyane nta izo cases zo kuvuga ngo abakobwa batwaye inda ntazihabane ni umuntu ushobora kuvuga ko bakanaguseka ntibazi ko bibaho noneho ibyo uri kuvuga agakingirizo itabi babigushyira umwana ukiri mutoya imbere abana bavuga ngo itabi cyane naka population yose noneho ni ubushinwa noneho iyo niba ari amahitamo y'umwana yuko arinywa cyangwa ntarinywa
ntago bimuhatira nyine baramureka we yazahitamo nyine akabikunda ariko ikintu cyantangaje nyine ni ku buryo izo nda zitateganyijwe ntabyo bagira ariko niba ari China nyine nkuko bivuze sur population yabishaka kubimaze igihe kinini ntabwo iterwa n'uwo muco bafite ntaho bihuriye ntaho bihuriye kuko nta niba hatabizo nda zitateganyijwe gusa abashinwa buriya n'abahanga kuko hari na company imwe yabo nkorana nayo bajya baduha amahugurwa amwe yamwe nyine urabizi ko niga muri India njyewe niga a distance ariko hari n'amahugurwa nyamfata muri iyo company y'abahinde nago nshaka y'abashinwa nago nshaka kuyamamaza uziko bafite cotex sibyo cote nimvuga cotex numve pad kare agakoresho dukoresha turi mu mihe uziko bafite agakoresho tuno abakobwa bambara bari mu mihango wemerewe kwambara sibyo waba ufite inda y'iminsi 3-4-5 imihango igahita igaruka nabahanga sana kuko urumva njenge niho njya mvugira ko ubukristo cyangwa se no kuyoboka amadini hari ikintu kinini yibyishe ubushakashatsi ku miti ya nk'uwo muti wa gakondo natwe turawufite muti wa gakondo ushobora gukoresha hagati y'umunsi wa mbere n'umunsi wa karindwi inda ntifate kandi ukaba udakuyemo inda ukaba utisize icyo cyaha donc ukaba ukoze ku buryo intangangore n'intangangabo zidahura kuko ikintu uwo muti ukora mu mubiri uragenda ukabuza ubushyuhe kuzamuka kandi urabizi ubushyuhe nibwo butuma habaho gusama rero ni ukuvuga ngo kubera ko batigeze bayobora ka kristianisme ntibayoboke isilamu ntibajye mu madini aza kubahindurira umuco hari uburyo umuco wabo bawukoze bawukoreye amelioration ni ukuvuga ngo ibyo bintu twizeraga muri za nyuma 1900 amadini ataraza bo barabigumanye babishyiramo n'ubushakashatsi bwinshi babishyiramo na siyanse bagenda bareba ahantu bihurira n'ibyaremwe ni na industrialisation n'iki kuba umukobwa yagenda agasura umuhungu kandi ari umukobwa w'imyaka 15 iwabo banabizi nta kibazo babibonamo ntago ari intambara ntago ari big deal twebwe turimo kubwirwa ko nyamuneka n'umukobwa w'imyaka 28 niba ari mu nzu yawe utegetswe kumva ko akiri umukobwa ntagushaka kumenya niba atakiri n'isugi ni ikibazo ni nkaho tubaho double vie tubaho ubuzima bw'inkubwe ebyiri donc dufite abo turi bo réellement sibyo tukagira n'abo dushaka kubamo kwiyeforosa kubamo turashaka kuba abayahudi byanze bikunze kandi turi abanyarwanda muri uko kuba abanyarwanda hari umuco wacu twumva twastikingaho sibyo twumva twagumaho twumva tutavaho sibyo hakaza n'umuco w'igikristo dushaka kujyamo muri wa muco w'igikristo dushaka kujyamo bikaza noneho bikahura n'uko hajemo kubabarira hajemo kujya gataza ntujya koroshya ntiworoshye ubuzima buzagukomerera ariko nugerageza kubukomezamo ukisetingamo ibintu bikomeye bizarangira ubuzima ahubwo aribwo bukoroheye kuko ubona ko dufite ikibazo muri icyo gihugu cyawe rero muri ubwo bushinwa bwawe ni ukuzabasaba bakaduha amahugurwa bakatubwira uko babigenza da naho ubundi se urahagarara ukamubuza n'ubundi mu kanya ntabura kujyayo sibyo urahagarara umubwira utijyayo ntajya yaravanayo ingorane kubera ko mu by'ukuri ntago uzi uburyo arimo kujyayo cyangwa se nta n'uhagara ngo amubwire ngo ujyayo ahubwo kumurekura nyine uramurekura gutya akagenda gifurifuri akagenda nta bumenyi akagenda n'umutima namareka buriya ibitwica ni byinshi uzi ko no kubyumva mu mutwe gusa no kuba ibyo urimo gukora ubwabyo nta harmoni iri hagati ya donc hagati y'ibyo urimo gukora n'ibyo wemera harimo difference ubwabyo bikugirira ingaruka ushobora no gusara kora ibyo wemera ariko uvuze bya christianisme hari ngeka yuko kutagira gakondo duhagazemo tunambaho urumva bafite iyo babwiye bya christianisme avuga ngo uwo Yesu ngo mu 2000 ejo mundi ngo Great Wall of China ukayireba ukabona yubatswe mu buryo buri moderne ngo imeze imyaka 5000 noneho rero ushaka kutubwira ko hari umuntu wakoze ibintu bihambaye
umaze imyaka mu myaka 2000 ishize ati hanyuma se ibyo twagezeho mu myaka 2010 dufite ati ko biri hari bakwereka ibikorwa remezo bafite none byo ko byagezweho hataraza uramuturatisha aho gute ukumva baragutsinze nicyo bakunda cyane bari abantu ni ntagondwa ariko butagondwa bwawe nge ndabukunda iyo uje muri Afrika meme si u Rwanda rudahita rwumvikanamo cyane kuko hano na gace k'ibiyaga bigari nir nibiki bakavuga bati abantu bakaga inzuzi byatsi kuvazi kugera hejuru ariko ngira ngo nuko ntabwo bari bafite ibibazo bya klima na bibazo bya klima bari bafite ngo batekereze cyane kandi noneho aho nirigende ikajya batanayifite ngo ihore itembamo amazi bababaka kubu babasha kubaka za piramide n'ibiki bakubwira ko ari piramide za Gize n'iziki zimaze imyaka 2678 gutyo za 10 za Nubiano muri Sudan naho hari ama piramide ya kera bivuze ngo umuco wa hariya ho mu Bushinwa nawo ni mutugereranyije n'uwa Afrika ariko uwa Afrika kuko washemwe washyizwe hasi urumva nyine duhora tubagenda kwemera Kristo mu 2000 kandi dufite piramide zo mu 2600 birenga tutarimo guha gaciro nuko nguko ngira ngo abantu badukurikiye baryohewe n'ikiganiro twagiranye na Mugwiza ariko kandi nkuko yabivuze ni ikiganiro ari gutangamo ibitekerezo bye bwite ni mpamvu hasi uri kureba hari ahantu hajya commentaire muvuguruze gusa n'umutuki muvuguruze utanga nawe igitekerezo cyawe ari akantu ajya kunda kuvuga ngo no kuvuguruza umuntu ari amuki mu bugwaneza niba ufite commentaire ibintu temerwaho nawe muvuguruze mu bugwaneza werekane nawe ukuntu umva ibintu byakorwa ese umwana wibyinira igare akayenjoyinga nabona kuri televiziyo umuyobozi ari kuvuga ngo igare mwemerewe kongera kugireba haza gutuma ahubwo amenya igare ritandukanye kandi ajya ganyonga muri mu mbuga yo mu rugo agasanga ari ikindi kintu bajya bavuga akaba ari bugiye gutuma bimenya ese wa muhanzi uvuga ko indirimbo yayikoze igere abantu bakuru umwana akayumva ntabyumve akazayumva akamenya ibyo ari byo akuze nkuko nta myaka myinshi ishize menye ikiri mu ndirimbo izuba rirarenze narakunze ko ari akaririmbo keza k'umuco haza gusanga ari aho hirya ari ahantu bakura abana mbimenye ubu ngubu ese kuba narabimenye nkuze kandi narayumvise kuva kera hari icyo byantwaye ubwo namwe muragenda muduha ibitekerezo mbibutsa yuko kurikiye Quest TV kurikiye Ingara TV ushobora kugenda ugakora subscribe ukaduha ibitekerezo n'ubutaha ushobora kutwungura ikindi twazaganiraho kijyanye wenda nuko utekereza ibintu kugira ngo turusheho kubaka umuryango nyarwanda kubaka isi muri rusange rero numva nashimira abantu badukurikiye baduhaye umwanya wabo bakumva ibitekerezo biri muri Mugwiza nabo bakaza gutanga ibitekerezo byabo turabashimiye cyane reka tubabwire ko ibiganiro byacu nakagaruka abari burebe ikiganiro hano kuri Kwezi TV turabaha link yaka turimo turakora utuntu tudusketch turimo turakora kuri Ingara twatangiye ibintu bimeze n'umuntu yabyita nka cinema ariko nanone ni nka theatre ni nka nukuvuga ngo ni kwa kundi umuntu najyaga nkora ibiganiro ariko nkaba hari uburyo tugiye kujya dukora ikiganiro hakabanzaho agakino kugira ngo tuze kukavugaho nyuma ni uburyo bwo kwameliora n'uburyo kugira ngo tureko twazamura dukore ibyo abantu bakunda dushimira cyane mwese mwarebye nyine ikiganiro twe kubatindira reka tuzongere mu bindi bihe kandi mukomeze mukande subscribe haba ku kwezi haba ni kuri Mugwiza Jerry kugira ngo tukomeze kubana kandi uraducanga ni Mugwiza Jerry cyangwa n'Ingara nyine n'Ingara ariko Ingara yari yarabuze abantu shizeho Mugwiza bari bwo baboneka turajijuka buhoro buhoro turagenda nyine oya Ingara yo cano yitwa Mugwiza ariko ubundi yitwa Ingara none uhita unabibona muri description nakakantu ka jingo kazamuka uhita ubibona muri intro gahita kaza ni Ingara ni Ingara rero ubundi project ni Ingara Ingara bivuze kugara Ingara uzi bivuga Ingara bivuze kugara nyine Ingara ziminyinyi Ingara ko ikintu cyaguka rero tuba tugenda nyine twagura ibikorwa turaje tubaye n'ibindi mu kanya byose tugenda tujya ngo mubone ibyo mukeneye
twemera Kristo mu 2000 kandi dufite piramide zo mu 600 birenga tutarimo guhagaciro nuko nguko